Ndabasuhuje kandi mbaye ikaze ku muyoboro wacu wa YouTube ku Isoko TV, nje kubagezaho rero inshamake y'uko umuhango wagenze wo gushyingura Nyirutungane Papa Francisco. Nyirutungane Papa Francisco washyinguwe muri Bazilika ya Mutagatifu Mariya Mukuru Sainte Marie Majeure, ni bazilika iri hanze y'umujyi wa Vatikani. Ni igitambo rero cya misa cyayobowe na nyiricyubahiro Karidinali Giovanni Battista Re, nk'uko biteganywa n'amategeko ya Kiliziya. Umukaridinali urusha abandi mu myaka niwe uyobora igitambo cy'Ukaristiya cyo gushyingura umupapa witabye Imana. Kuri ubu ngubu rero mu nteko y'abakaridinali bahari, Karidinali Giovanni Battista Re niwe mukuru muri bo kuko afite imyaka igera kuri 91, kuko yavutse tariki 30 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1934. Niwe wayoboye rero iki gitambo cy'Ukaristiya cyo guherekeza Nyirubutungane Papa Francisco witabye Imana tariki 21 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'2025, ni kwa mbere wa Pasika mu mwaka turimo. Uyu papa avuka mu gihugu cya Argentine. Mu mazina ye nyakuri murabizi ko yitwa Jose Mario Bergoglio. Akaba rero yari uwo mu muryango w'abayezuwiti. Mu ncamake rero uko uyu muhango wagenze, byari biteganyijwe ko uza kumara amasaha 2 n'igice, ndetse ashobora no kurenga. Ni nako byagenze kuko ni umuhango watangiye kuri uyu wa gatandatu mu masaha y'isaa 2 n'igice, witabirwa n'abakaridinali batandukanye bateraniye hariya i Roma mu kumuherekeza. Nyine birumvikana, ariko saba gusa kuko hari n'abakuru b'ibihugu batandukanye. Mwamubonye Donald Trump, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwamubonye Emmanuel Macron, perezida w'igihugu cy'Ubufaransa, mwamubonye Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu cya Ukraine, mwamubonye umuperezida w'igihugu cy'Ubuhinde. Abantu benshi ntabwo bazi yuko Ubuhinde bugira perezida, ariko hari perezida w'umugore, mu gihe abantu bamenyereye minisitiri w'intebe Narendra Modi. Bafite rero na perezida, nubwo adakunda kugaragara ariko arahari. Haraba ibikomangoma bitandukanye, Prince William yarahari, hari uhagarariye igihugu cy'Ububiligi yarahari, hari uhagarariye igihugu cya Canada yarahari. Mu Banyafurika nabo mwabonye yuko hari abayobozi batandukanye bo mu bihugu bya Afurika. Mwamubonye perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yarahari, n'abandi banyacyubahiro batandukanye bitabiriye uyu muhango wo guherekeza Nyirubutungane Papa Francisco. Nk'uko biteganyijwe nyine nk'igitambo cya misa, igitambo cyayobowe na Karidinali Giovanni Battista Re, nk'uko n'undi nari maze kubibabwira. Yatangije nk'uko bisanzwe, nyine turi no mu gihe cya Pasika murabizi, ariko mwabonye ko imyenda bari bambaye yari imyenda y'umutuku, nayo ifite ikisobanuro mu mihango ya liturujia. Igitambo kiratangira, mwabonye ko hari n'abanyacyubahiro batandukanye bahagarariye amadini yabo ku rwego rw'isi. Mwabonye abo mu idini rya Orthodox, nabo bafite imyambaro ijya gusa nk'iyabo muri Kiliziya Gatolika, ariko bikaba bifite aho bitandukaniye. Icyo abantu benshi bakomeje kwibaza ndetse no gutekereza, nkurikije komantere z'abantu nagiye nakira, hari umusenyeri wo mu idini rya Orthodox wari uri gutera icyotezo kuri aritari. Abantu bakavuga bati se umuntu wo mu idini rya Orthodox atera icyotezo ate kuri aritari ya Kiliziya Gatolika? Ariko aba Orthodox dutandukaniye ku tuntu duke cyane, ariko ubundi bajya kuba nk'abagatolika n'utuntu dukeya dutandukaniyeho. Ikindi kandi mumenye ko turi mu cyo twita ecumenisme, amadini yose akaba ari aharanira ubumwe, kuko twese dusenga Imana imwe, tukubaha ibyo dutandukaniyeho, ariko ibiduhuza tukabiha agaciro kandi tukabishyigikira.
nkeka ko ari muri urwo rwego rero mwabonye musenyeri wo muri orthodox atera icyotezo kuri aritari. Ntabwo twabonye abanyacyubahiro batandukanye bavuga disikuru zitandukanye ziherekeza nyir'ubutungane Papa Francisco. Ubwo byatewe wenda n'uburyo umuhango wari uteguye, ariko nk'uko mubizi mu muco iyo abantu bavuye gushyingura barakaraba, ubwo baragira ibyo batangaza byinshi cyane turaza kubimenya. Hanyuma rero ikindi nababwira ni uko abapapa bari hejuru ya 90 bose bashyinguye i Vatikani muri Bazilika ya Mutagatifu Petero Intumwa. Noneho hari abandi nanone bashyinguye hanze ya Vatikani, na muri abo bashyinguye hanze ya Vatikani rero Papa Francisco nawe yahisemo ko aba umwe muri abo. Yahisemo kuzashyingurwa muri Bazilika ya Mutagatifu Mariya Mukuru Sainte Marie Majeure, kuko ni bazilika yakundaga cyane gusengeramo. By'umwihariko ariko iyi bazilika shumba ba Kiliziya Gatolika bakoreye ingendo za gishumba hanze ya Roma babanza guca muri bazilika bakavugira isengesho. Urumva ko iyi bazilika rero ifite amateka atandukanye kandi meza cyane. Turaza kuyakusanya tuyabahereze muri iki kiganiro. Mu kiganiro kindi tuza gukora turaza kureba amateka yihariye ya bazilika Sainte Marie Majeure nyir'ubutungane Papa Francois yahisemo ko ajya gushyingurwamo. Nk'uko rero mwabibonye ku mashusho mu bitangazamakuru bitandukanye byari bitubereye hariya i Vatikano, igitambo cya misa cyarangiye, umurambo wa nyir'ubutungane Papa Francisco bawushyira mu modoka yitwa Papa Mobile. Ni ka kamodoka mukunda kubona abapapa bakunda kugendamo batembera batembera baramubasuhuza abantu batandukanye. Ubwo ni naho bashyize uwo murambo wa papa muri ako kamodoka, hanyuma bawusohora muri leta ya Vatikani. Mukibaza mutize kubera iki Vatikani ari leta? Ni leta kuko ni igihugu cyigenga, by'umwihariko kitagira perezida. Ni ukuvuga ngo perezida wacyo aba ari nawe papa. Nyine birumvikana aba ari papa niwe perezida wacyo, kikaba gifite ubuzima gatozi nk'igihugu, ariko kikaba kitari muri bya bihugu membre bya ONU, ariko kikaba ari kimwe mu bihugu by'indorerezi muri Loni. Nuko rero niyo mpamvu Vatican ari igihugu, tuvuga ko ari igihugu ndetse tukavuga ko ari leta ya Vatikani. Noneho papa nyine ntago yahisemo gushyingurwa i Vatikani, yahisemo ko bazamushyingura muri iriya bazilika iri hanze ya Vatikani ariko iri mu mujyi wa Roma. Mwabonye yuko basohotse muri Roma abantu bari benshi cyane bahagaze ku muhanda, uko cortege yari iherekeje umurambo wa nyir'ubutungane papa yari imeze. Mwayibonye habanje za moto, noneho zigenda imbere habanje za moto, hakurikiraho izindi modoka zisanzwe nyine nka cortege, nyuma hakurikiraho imodoka itwaye umurambo nayo iri hagati ya moto zigeze muri enye. Mwabibonye umurambo barawuvana Vatikani urambuka uriya mugezi wambutse, mwawubonye, hanyuma uzenguruka umujyi wa Roma bawujyanye aho iriya bazilika yubatse. Mwahoze mubona rwa rukuta rwa Roma, rwa rukuta rumaze imyaka isaga 500, mwarubonye imyaka myinshi cyane, rumwe mu birango bikuru by'umujyi wa Roma. Ni ibintu byinshi mwabonye rero byabereye hariya i Vatikani, tuzagenda tubibagezaho uko iminsi izagenda iza. Hanyuma rero nk'uko mubizi cyangwa se wenda abatari babizi, ndagira ngo mbabwire yuko iyo papa apfuye yitabye Imana byemezwa na muganga. Nubwo ari we ubyemeza, ntabwo ari we ubitangaza,
kuko muganga icyo akora ni ukubitangariza Karidinali Kamerlenge. Navuga ko ari nk'umunyagikari wa papa cyangwa se umunyamabanga wihariye wa papa, kuko iyo papa adahari yitabye Imana, uyu mukaridinali Kamerlenge niwe usigara afunga inzugi zose zo mu rugo rwa papa. Arabimumenyesha rero, yamara kubimumenyesha undi nawe akaza agahamagara papa amwegereye inshuro 3, ariko akamuhamagara mu mazina ye y'abatisimu, pana aya mazina ya gishumba. Amuhamagara inshuro 3, atakwitaba birumvikana nyine aba yapfuye kuko abaganga baba babisuzumye. Noneho agatangaza ko ya papa yapfuye mu nteruro y'ikilatini igira iti vere papa mortus est. Niko avuga ngo vere papa mortus est, bisobanura ngo koko papa yapfuye. Ibi rero ntabwo ari ubijyana mu bitangazamakuru bitandukanye nka Vatican News, Agencia Fides, Kateo n'ibindi bitangazamakuru bya Kiliziya Gatolika ndetse n'ibindi bitangazamakuru mpuzamahanga, ahubwo uyu abitangariza uyu mukaridinali Kamerlenge, abitangariza abahagarariye ibihugu byabo i Vatican, abambasaderi b'ibihugu byabo i Vatican ndetse n'abandi banyamabanga bakuru b'ibihugu byabo. Noneho abo nabo bakagenda babitangariza ababo. Birumvikana ko n'itangazamakuru naryo rihita ribimenya rikabyandika. Ubwo rero iyo ibyo birangiye hakurikiraho umuhango w'icyunamo. Abakaridinali bose bagiye Vatican bagategura imihango yo gushyingura uwitabye Imana, ariko nanone bikaba ari icyunamo. Muri iyo mihango rero abakaridinali bakora, kiliziya zo ku isi hose nazo ntago ziba zicaye, kuko zitanga ubutumwa bwihariye bwo kwihanganisha umushumba witabye Imana ndetse na leta ya Vatican by'umwihariko, ariko hakanasomwa misa nibura muri buri diyoseze, misa yo gusabira nyir'ubutungane papa witabye Imana. Hanyuma rero iyo papa rero amaze gushyingurwa, hakurikiraho inama y'abakaridinali. Ni inama yitwa mu gifaransa Congregation Générale, ikoraniyemo abakaridinali bose abashoboye kugera i Vatican bajya muri iyo nama. Iyo nama rero mukavuga muti iba ari iyo kugira ite? Ni inama yo kurebera hamwe uburyo kiliziya ihagaze, ibyo yateganyaga umushumba witabye Imana, ibyo yari yarateganyaga, ibyo apfuye yagezeho, ibyo atari yaragezeho, noneho no gufata icyerekezo gishya cya Kiliziya Gatolika no gutanga ibitekerezo by'umupapa wifuzwa wazayobora kiliziya mu minsi iri imbere, icyo ategerejweho ndetse n'icyo yazibandaho. Ahanini ni ibyo ngibyo biba biri muri iyo nama ya Congregation Générale. Hanyuma iyo nama rero iyirangiye bategura umuhango, bategura umunsi wo gutora papa. Umunsi wo gutora papa rero, gutora papa bibera mu muhezo, bibera hariya muri Chapelle Sixtine. Ni chapelle imaze kumenyerwa cyane kubera ko amatora ya papa niho habera. Noneho iyo Chapelle Sixtine rero hinjiramo abakaridinali batarengeje imyaka 80, ni ukuvuga ngo baba bari munsi y'imyaka 80, bitandukanye no muri Congregation Générale. Congregation Générale ho hajyamo abakaridinali bose abashoboye kugera i Vatican. Noneho abatarengeje imyaka 80 niho binjira muri conclave. Muri Chapelle Sixtine muri conclave bikaba bivuga umuhezo. Ubwo urumva ko bayinjiramo nta kintu na kimwe cy'ikoranabuhanga cyangwa icyo ari cyo cyose cyatuma bagirana relation n'isi yo hanze, babyita ku isi, bitandukanya n'ibiri ku isi. Hanyuma bakinjira muri Chapelle Sixtine bayobowe na Roho Mutagatifu, hanyuma bakajya gutora papa. Papa rero ukuntu bamutora, iyo bari muri Chapelle Sixtine buri wese atora uwo abona yaba papa, buri wese agatora uwe ku ibanga rye. Noneho iyo barangije gutora, impapuro zisomerwa mu ruhame z'abantu bagiye batora. Noneho umukaridinali ugize amajwi menshi, wo 2/3 byahurijeho, uwo niwe uba papa. Noneho iyo abaye papa baramuhamagara bakamubaza niba byemeye,
akabyemera, yabyemera, birumvikana bamwambika imyambaro ya gishumba, kuko ubusanzwe murabizi ko abakaridinari bambara imyenda itukura, ariko iyo abaye papa yambara imyenda y'umweru. Hanyuma yarangiza za mpapuro batoreyeho bakazitwika, bazitwikira ahantu habugenewe, bagashyiramo produit zituma zizamura umwotsi w'umweru. Abari ku rubuga rwa Mutagatifu Petero bagahita bakoma amashyi n'impundu yuko habonetse papa. Noneho umuntu uhagarariye wa mukamererenge twavuze araza agahagarara muri rya dirishya rya Chapelle Sixtine hejuru, ku buryo aba yitegeye neza abantu bari mu rubuga rwa Mutagatifu Petero intumwa, akavuga mu magambo y'ikilatini ati Annuncio vobis gaudium magnum abemus papam. Abantu bose bari aho ngaho bakavuza impundu, bagakoma mu mashyi. Hanyuma yamara kuvuga ayo magambo, uwatowe akaza nawe agahagarara muri rya dirishya, agasuhuza abateraniye ku rubuga rwa Mutagatifu Petero intumwa, agatanga umugisha we wa mbere wa gishumba nk'umupapa umaze gutorwa, ugiye kuyobora Kiliziya Gatolika yogiye ku isi hose. Uwo mugisha atanga bawita Urbi et Orbi. Ni umugisha ahereza umujyi wa Roma ndetse n'amahanga. Nuko nguko bigenda. Iyo rero baba karidinari bari muri ya nteko itora, muri wa muhezo batoye, amajwi akabarurwa, ntihagire ugira 2/3 by'inteko itora, ya majwi za mpapuro batoreyeho bazitwika, ku buryo bashyiramo produit zitanga umwotsi w'umukara. Ubwo bari hanze ku rubuga rwa Mutagatifu Petero intumwa bakamenya ko nta mupapa wigeze aboneka. Amatora rero ntabwo ashobora kuba umunsi yatangiriyeho ubuzwi n'itariki amatora azabera, ubu baba barayatangaje uzwi, ariko igihe amatora azarangirira ntawe ubukizi, kubera ko amatora ashobora kuba umunsi umwe, wenda bagize amahirwe bahurije ku muntu umwe, bitewe n'uko wenda bose babona ibitekerezo bye n'umurongo bashaka ko Kiliziya ifata mu gihe kiri imbere, ugasanga wenda birihuse. Birashoboka ko ashobora no gutorwa iminsi 2 bitewe nuko amatora ya mbere wenda ntawe babonye. Birashoboka ko yanaba n'iminsi 3 ndetse n'icyumweru birashoboka, kuko muzi ko hari umupapa batoye igihe hamara imyaka irenze 3, ndumva ari 3, batari babona papa. Rero nuko nguko bigenda. Na Papa Francisco bamutoye yabonetse mu gihe cy'iminsi 2, ariko icyo nababwira nuko igihe cyose papa atari yatorwa ngo aboneke, nta muntu umwe mu bagize inteko itora uba wemerewe kuva muri ya conclave. Bose basohoka ari uko papa atowe, yabonetse byanze bikunze. Nuko nguko biba bihagaze. Ubu rero nyir'ubutungane Papa Francisco bamushyinguye muri bazilika yitiriwe Mutagatifu Maria Mukuru, Sainte Marie Majeure. Ikigiye gukurikiraho hagiye guterana Congregation Generale yiga ku cyerekezo cya Kiliziya Gatolika, aho Kiliziya yari igeze, ahigana ibyo umushumba ugiye yari amaze kugeraho n'ibyo atagezeho, byose bikorera ubugororangingo, batanga icyerekezo gishya cya Kiliziya, batanga ibyifuzo by'uko bumva Kiliziya izabaho mu minsi iri imbere. Hanyuma ibyo nibirangira baraza kudutangariza n'itariki amatora azaberaho. Hanyuma icyo nababwira nuko tubazirikana mu isengesho, hanyuma bagazatora papa utubereye, wumva ibyifuzo byacu nk'abakristo Gatolika. Nuko nguko. Ikindi nababwira nuko burya papa ntabwo ari uw'abagatolika gusa, n'abandi bose, n'abakristo bandi bose, ndetse n'abatari abakristo bamwisangamo. Nko mu muhango wo kumushyingura mwabibonye yuko hari abantu bose batandukanye, abakuru b'amadini atandukanye. Mwabonye abahagarariye idini ya Islam, mwabonye abahagarariye idini ya Adventiste, n'andi madini atandukanye, bose bari hariya, kandi bose bababajwe n'urupfu rwa nyir'ubutungane Papa Francisco. Rero papa iyo atowe
ntago aba ari umupapa wa gatolika gusa, navuga ko aba ari umupapa w'abantu bose, cyane ko agira uruhare rukomeye mu guhuza ibihugu birimo amakimbirane, abashyamiranye, mu gutanga inama z'uko intambara zashira, abantu bose bakaba bamwe bakumva icyo Imana ivuga. Niyo mpamvu rero burya papa iyo atabarutse nk'uku nguku ababaza abantu bose, atari ukuvuga ngo ni abagatolika gusa, ahubwo buri wese ufite umutima uzirikana ababazwa n'urupfu rwa papa. Ni ibyo ngibyo rero nababwira. Ikindi ni uko mu Rwanda habaye naho, nk'uko nabibabwiye ko buri gihugu muri diyoseze muri buri gihugu haba misa yo gusabira papa utabarutse. No mu Rwanda habaye misa yo gusabira nyir'ubutungane Papa Francisco witabye Imana. Iyi misa murabizi ko yabereye kuri paruwasi ya Regina Pacis i Remera, yitabirwa n'abepiskopi banyuranye bo mu Rwanda. Mwaramubonye nyiricyubahiro Musenyeri Ntagungira Yohani Bosco wanasomye iki gitambo cya misa. Mwaramubonye nyiricyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobye umwepiskopi wa diyoseze gatolika ya Cyangugu watanze inyigisho nziza cyane, ndetse anavuga by'umwihariko ku buzima bwa papa, uko yicishaga bugufi, uko yari umuntu ukunda abakene, abatishoboye, abatagira kivurira ndetse n'intamenyekana. Hari kandi nyiricyubahiro Musenyeri Ntivuguruzwa Baritazari umwepiskopi wa diyoseze gatolika ya Kabgayi, nawe mwaramubonye. Musenyeri Jerome Gapangwa ni umwepiskopi wa diyoseze gatolika ya Uvira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko uri mu kiruhuko mu Rwanda. Mwarababonye abayobozi b'igihugu cyacu batandukanye, by'umwihariko mu nzego bwite za leta, zari zihagarariwe na nyiricyubahiro na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente n'abandi banyacyubahiro batandukanye. Mwaramubonye na Musenyeri Arnaldo Catalan, ni intumwa ya papa mu Rwanda. Abandi bepiskopi batari bahari bari mu rugendo nyobokamana i Yerusalemu. Naho nyiricyubahiro Antoni Karidinali Kambanda we nka karidinali nyine birumvikana ko ari i Roma mu mihango yo gushyingura nyir'ubutungane Papa Francisco, ndetse no mu mihango yo gutora undi mushumba wa Kiliziya Gatolika ugiye kuduhagararira mu minsi iri imbere. Ikindi mwabonye, wenda mukasa n'abafite urujijo simbizi, mwabonye yuko ubusanzwe papa aba yambara imyenda y'umweru, ariko Papa Francisco akimara gupfa bamwambitse imyenda itukura. Kiriya ni ikimenyetso cy'uko papa adasimbura undi mupapa mugenzi we, oya, ahubwo buri mupapa wese aba ari umusimbura wa Petero intumwa. Niyo mpamvu yambara ibara ritukura. Ni ibyo rero nagiraga ngo mbabwire. Mwarabibonye ko bamwambitse nyine imyambaro itukura nk'ikimenyetso kigaragaza yuko ari intumwa ya Petero intumwa, ari umusimbura wa Petero intumwa. Papa Francisco rero apfuye yari umupapa wa 266 ku rutonde rw'abapapa ba Kiliziya Gatolika ku isi kuva yashingwa na Yezu Kristo kugeza magingo aya. Byumvikane ko umupapa ugiye kujyaho azaba ari umupapa wa 267 ku rutonde rw'abapapa ba Kiliziya Gatolika, b'abasimbura ba Petero intumwa. Nuko nguko rero bimeze. Hanyuma ikindi twasaba natwe ubwacu tunisabira, nuko twasaba Nyagasani kugira ngo azaduhe umupapa nawe ufite umutima ukunda, kandi nibyo, umupapa wita ku ntama ze, umupapa uzakomeza kudutagatifuza, kutwereka inzira igana ku Mana. Uko nk'uyu nguyu uvuyeho witabye Imana, mwarabyumvise mu butumwa butandukanye, yaba ubutumwa Minisitiri w'Intebe yavugiye muri paruwasi ya Regina Pacis i Remera kuri misa imuherekeza, yaba n'ubutumwa bwatanzwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame bwihanganisha abakristo Gatolika muri rusange. Ubutumwa naho ni ubutumwa bwagarukaga ku buhamya kuko nyir'ubutungane Papa Francisco yicishaga bugufi kandi akaba yari umupapa w'abantu bose, ndetse ni nacyo abepiskopi batandukanye bagiye bagarukaho bavuga bati ni umupapa wakundaga abantu. Noneho by'umwihariko mu Rwanda
ni papa watugejeje kuri byinshi cyane. Nk'ubu ngubu dufite abepiskopi bagera ku 9 ariko 8 muri bo bose batowe na nyir'ubutungane Papa Francisco, uretse nyiricyubahiro Musenyeri Harerimana Vincent umwepiskopi wa Diocese Gatolika ya Ruhengeri watowe na Papa Benedicto wa 16 nawe witabye Imana, ariko abandi bose batowe na nyir'ubutungane Papa Francisco. Ikindi kandi nababwira nuko Papa Francisco navuga ngo ku ngoma ye nibwo yemeye kwakira itangizwa ry'iperereza risaba gushyirwa mu bahire n'abatagatifu kwa Cyprien na Daphrose Rugamba n'abana babo bapfanye muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ni dosiye rero Papa Francisco yemeye ko itangizwa mu mwaka w'2015 ubu ngubu akaba atabarutse. Ibyo nk'u Rwanda nko ku ruhande rw'u Rwanda byasabwaga byose byari bimaze gukorwa, ari ukwandika igitabo, ni tome nini cyane igizwe n'amapaji 1000 isobanura abo bantu basabwa gushyirwa mu bahire n'abatagatifu. Ni ukuvuga ngo ibyo ku ruhande rw'u Rwanda byose byari byararangiye, asigaye icyari gisigaye ni ukuyishyikiriza inteko y'abakaridinari ishinzwe ibijyanye no gushyira abantu mu batagatifu n'abahire. Ni umuntu yayita nka minisiteri ishinzwe ibyo bikorwa, ariko mu rurimi rwa Kiliziya tuvuga dekasteri ishinzwe gushyira kwiga amadosiye zisaba gushyira abantu mu bahire n'abatagatifu. Apfuye rero ari bo bafite iyo dosiye ya Rugamba Cyprien, ariko tunasaba by'umwihariko nka Kiliziya Gatolika y'u Rwanda ko n'ugiye kumusimbura bazihutisha iyo dosiye mu Rwanda tukabona abantu baduhagarariye ku Mana. Ikindi uyu mupapa utabarutse yapfuye ari mu Rwanda, by'umwihariko bari baramutumiye kuzasura u Rwanda, yari yarabyemeye uretse ko yarataremeza itariki azasuriraho u Rwanda, ariko yari yarabyemeye. Muzi yuko yageze muri Kongo by'umwihariko i Kinshasa, ndetse yari afite na gahunda yo kugera i Goma. Birumvikana ko hahana imbibi n'u Rwanda, ariko agenda abangamirwa n'uburwayi yagiye agira bwa hato na hato bituma atahagera. Ariko icyo twasaba Imana ni ukuyisaba ngo umuntu ugiye kumusimbura yewe na Roho Mutagatifu azasura u Rwanda. Reka rero mbashimire. Ibindi biganiro byose birebana na Vatikani ndetse n'ibindi byose mugenda mukenera kunguka ubumenyi butandukanye, mujye mubitubaza muri komanteri tubibategurire, kuko ni ukungurana ibitekerezo ndetse no guhugurana, ndetse mwanatubwira muti hari iki ngiki dukeneye ko mwazadukorera wenda ubushakashatsi mukakitubwiraho ku buryo burambuye, se gisobanura iki, cyangwa se nawe waba ufite ikindi kintu uzi ukakidusangiza muri komanteri, cyangwa se ukanaduha nimero yawe wakumva ko ari ikintu ukeneye kuganiriza abantu badukurikira ku muyoboro wacu wa YouTube ku Isoko TV, hanyuma tukagutumira ukazatuganira. Iyi bazilika ya Sainte Marie Majeure Papa Francisco yifuje ko yazashyingurwamo, reka turebere hamwe amateka yayo twifashisha ikinyamakuru Iseka News cyakoze ubucukumbuzi kikayivugaho mu buryo burambuye. Bagize bati ni imwe muri bazilika enye zikomeye za Roma kandi ni imwe mu zikuze mu mujyi wa Roma. Papa Francisco ntabwo ari we wa mbere ushyinguwe muri iyi Kiliziya ya Sainte Marie Majeure, kuko iyi bazilika iruhukiyemo n'abandi bapapa 7. Irimo imva ya Honorius wa gatatu, Nicolas wa 4, Mutagatifu Pius wa 5, Sixte wa 5, Paul wa 5, Clement wa 8 na Clement wa 9. Ari nawe uherutse kuyishyingurwamo mu mwaka w'1669. Barakomeza bagira bati Santa Maria Maggiore iherereye mu ntera ntoya uvuye muri bimwe mu bintu by'ingenzi by'ubwiza bw'umujyi wa Roma, birimo nka Colossale de Rome. Iri hafi cyane kandi ya sitasiyo ya Termini y'umujyi, ahanyurwa n'uruva n'uruza rw'abantu benshi
kenshi. Ati tutibagiwe ko inaturiye agace ka Esquilino kazwiho kuba karimo abantu b'ingeri zitandukanye. Bakomeza bagira bati Santa Maria Maggiore mu by'ukuri iri muri Roma ya nyayo. Ati nubwo ari igice cya leta ya Vatikani, ikibanza yubatsemo ati cyuzuyemo aho bisi zihagarara, aho banywera ikawa ndetse n'amaduka. Ati rwose bisa n'iyaba mu isi iri kure y'imbuga ya Bazilika ya Mutagatifu Petero, ubusanzwe ikunze kuba ariyo ishyingurwamo abashumba ba Kiliziya kuva mu binyejana byashize. Iseka News irakomeza igira iti cyakora chapelle, amashusho yayo mu gifaransa bita mosaïque n'ibindi bigize Santa Maria Maggiore bikomeza gutuma iyi bazilika igaragara neza cyane. Ati ni bazilika kandi ivugwaho kuba irimo ibisigisigi by'igitanda cya Yezu n'ishusho ya Mariya uwo Papa Francisco yiyambaza ngo amusabire ku Mana imurinde mbere y'urugendo. Padiri mukuru wa Santa Maria Maggiore umunya-Lituania Rolandas Macricas yatangarije ikinyamakuru cyo mu Butaliyani Il Messaggero uko umwanzuro wa Papa Francisco wo gushyingurwa muri iyo bazilika wafashwe. Yagize ati muri Gicurasi 2022 namubajije niba atajya atekereza kuzashyingurwa muri iyi bazilika bitewe nuko yajyaga ayisura kenshi. Ati Francisco yaramwenyuye nuko avuga ko abapapa bashyinguye muri bazilika ya Mutagatifu Petero. Macricas ati nanjye naratekereje nti nibyo. Padiri yakomeje agira ati nyuma y'icyumweru yarampamagaye arambwira ati Bikira Mariya yambwiye ngo ntegure imva yanjye. Hanyuma arambwira ati shaka umwanya w'imva kuko nshaka gushyingurwa muri bazilika kandi buriya wabaye umuhanuzi. Ahantu Macricas yabonye hari hafi y'ishusho ya Mariya Papa yakundaga cyane, kuva ubwo hahise hafungwa kandi niho Papa yashyinguwe. Iyi bazilika ya Sainte Marie Maggiore yubatse hejuru y'umusozi umwe muri 7 yubatsweho umujyi wa Roma wa kera. Ni imwe muri bazilike enye z'abashumba ba Kiliziya bita Basilique Papale. Umunara w'inzogera wayo niyo muremure mu murwa mukuru w'Ubutaliyani kuko ufite uburebure bwa metero 246 kandi uburyo iri ku musozi bituma iba ahantu hirengeye mu mujyi. Amateka y'iyi Kiliziya afite imizi mu ruhare rwa Mariya nka nyina w'Imana. Inkuru yayo itangirana n'inkuru yo mu kinyejana cya 4. Iyo nkuru ivuga ko mu mwaka wa 350 nyuma ya Yezu Kristo hari umugabo n'umugore b'abatunzi babaga i Roma ariko batagira abana. Bifuza ko ubutunzi bwabo buzakoreshwa mu buryo buha icyubahiro umubyeyi Bikira Mariya nyuma y'urupfu rwabo. Basenze cyane basaba kuyoborwa n'Imana, nuko Mariya yaje kubonekera umugabo mu nzozi amusaba ko bazubaka Kiliziya imuha icyubahiro ahantu hazagwa urubura mu gihe cy'impeshyi. Uwo mugabo n'umugore bahise babwira Papa Liberius wayoboye kuva mu mwaka wa 352 kugeza mu mwaka wa 366 ibyifuzo Mariya yabagaragarije, maze nawe avuga ko yari yaragize inzozi zisa n'izo. Ku itariki ya 5 Kanama mu gihe cy'ubushyuhe bwinshi bw'impeshyi, urubura rwaraguye mu gace ka Roma kazwi nka Esquilino Hill. Urwo rubura rukaba rwaragaragaje uko inzu y'Imana izubakwa. Aha niho nk'uko inkuru bivuga hubatse imwe muri Kiliziya za mbere z'abakristo mu guha icyubahiro Bikira Mariya. Yitwaga Bazilika ya Liberius, izina yahawe kubera Papa Liberius. Ibisigaramatongo n'ibindi bimenyetso byerekana ko iyo nkuru idafite ishingiro y'amateka nta ntamwe yigeze ivugwa kugeza hashize imyaka 100 kwibivugwa koko byabaye, ndetse n'inyandiko yo kwiyegurira Imana ya Papa Mutagatifu Sixte wa gatatu yashyizwe mu Kiliziya mu kinyejana cya 5 nta kibivugaho. Nubwo bimeze bityo ariko iyi bazilika yubatswe bushya kandi ishyirwamo ubwiza budasanzwe mu bihe bitandukanye. Yabaye ahantu h'ingenzi hateranira abakristo basanzwe, abanyaroma n'abashyitsi bose baza guhimbaza umubyeyi no kuramya ubuzima bwa Bikira Mariya. Ngaya amateka magufi ya bazilika yitiriwe Mutagatifu Mariya Mukuru Sainte Marie Maggiore. Papa Francisco ubwe yihitiyemo ko nayapfa bazayimushyinguramo,
akaba ari nako byagenze, bakaba bayimushyinguyemo kuri wa gatandatu tariki 26 ukwezi kwa kane 2025. Dukomeze tubane umunsi ku wundi, mbifurije amahoro.